Muraho neza, ndabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye. Amahoro y'Imana abane namwe. Mumeze mute, abantu bo kuri Mubwire TV? Ngewe ndaho, meze neza. Murabizi ko intego yacu ni ukubwira abantu ibyiza byabo, tubabwire ko ari beza, tubabwire ko tubakunda, tubabwire ko tubashimira, tubabwire ko ari ingenzi, tubabwire ko ari abantu badasanzwe. Kuba umuntu ari mu buzima bwawe akaba ari umuntu w'umugisha, ukabona ari umuntu w'umumaro, mubwire ibyiza bye, mubwire ibyiza agihari, mubwire ko umukunda, mubwire ko ari ingenzi, mubwire ko ari umuntu w'umugisha, mubwire ko ari umuntu w'umumaro Imana yashyize mu buzima bwawe, ubimubwire akiriho. Mpora mbabwira ngo ntimuzakore ikosa ryo kubwira abantu ibyiza byabo batagihari. Kubwira umuntu ibyiza bye yapfuye, kumushimira ku munsi we wa nyuma, ntabwo aba akibyumva. Nyuma y'urupfu nta bindi. Rero tubwire abantu ibyiza byabo, tubibabwire bagihari. Rero ndabakunda, ndabashimira abakunzi ba Mubwire TV, mukunda ibiganiro byacu, mudushyigikira, mudusupportinga. Amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi rero naje kubwira abantu bakunda kubwira abana amagambo atari meza, abantu bakunda kubwira abana ko badashoboye, ko nta kintu bazageraho, ababyeyi bakunda kwatura amagambo mabi, abarezi bashobora kwatura, simbazi ko babaho, bashobora kwatura amagambo mabi ku bana, ariko ntabwo ari byiza. Abana ni umugisha, abana ni umwanda uturuka ku Witeka. Umwana ntabwo aba azi, hari imyaka aba arimo atarasobanukirwa, ugasanga rero umuntu aramubwira: "Ntacyo uzavamo, ntacyo uzageraho, ntacyo uzaba, nta hantu uzagera." Oya, ayo magambo tuyareke, tubwire abana ko bashoboye, tubahe courage, tubahe urukundo. Abana bakeneye urukundo, abana bakeneye kwitabwaho, abana bakeneye umwanya wacu. Ababyeyi tubazirikane, tubakunde, tubabwire ibyiza, tubasengere. Nicyo kintu ntekereje, numva nkwiriye kukibabwira. Dufatikanye kurera neza abana, bazavemo abantu beza, bazavemo abantu b'umugisha, abantu bazabera abandi umugisha, abantu bazahura n'abandi ntibabahutaze, abo bazahura n'abandi bakabaha serivisi nziza, kuko umuntu atanga ibyo afite. Ibyo rero umuha ubu ngubu nibyo azatanga mu muryango, nibyo azatanga mu nshuti, nibyo azatanga mu gihugu. Dutanga ibyiza, duha abantu urukundo. Urukundo bararutanga, urukundo ntibaruvuga. Ndabakunda, amahoro y'Imana bane namwe.